Aza muna mkozi mkundana kukosa ngo ya cha akumi ya mo uwa tutandu kazi. Ya umfa seko wafashu mwanzuro mniza. Guwa sibyo nibigiza diya. Nanyi ndaviku shimepe. Na huku hura nibigira jizo. Umama ndajiye. Uya anagari kuingo zuwa kwa. Nse. Kini mikuwa kuibeni nibichiku. Waraguye se ubundi hari cyaha Imana itababarira ntusugasubira gusenga inzoga niwaziretse muyo. Ni waraguye ariko ntago warambara muyo reka ngende rwose barantegereje atavuga ko nanamutereranye muyo. Genda ariko muyo ndakwinginze ubangu. Genda ntacyo ndazi ibindi byose ndabimenya n'ingere n'impagera. Agenda umwe tagera umuteke n'igikoma. Yego. Ndaje nange reka ngire vuba. Pese sibyo ndaje rwose sintinda ibindi yenda nzaba mbikora nejo ndaje Nese kuki mutamujyanye kwa muganga ariko se umuntu aravuga ngo mu ngugu mu maguru gutya birazamuka mu kugira ngo ninshinge n'imisumari hagataka ngo biramufashe hagataka ngo imbire kubyimba cyane nese ubundi ubundi namenya mvuza gute kikumbwira ko yaba ari nyina yamuroza se kandi ntabwo mbizi si umuntu nzavuga ngo ndafashe ngo ndamuranda se mujyanye kwa muganga nari mvuye kwitabaza mu yomba nyine agomba kuhagera agashaka icyo gukora nimba ari muri ibyo binyarwanda tukajyayo nimba ari ahantu kwa muganga naho tukajyayo nise kuko ndakora iki nimba ari ibibazo bikomeye we nanjye ntabwo mbizi ariko naje kuramusanga hari umuntu waravukiye ku ruhate ni ukuri Bari ya rero yes nago mbizi mamboni byawe na Ben nabyo birimo intambara zikomeye pe Ese kubera iki Ntabwo mbizi z'ibigeragezo bidashira nanjye byaranshanze Se yereka ibyo byo ntibigutera ubwoba ushobora kuba ari n'umunaniro cyangwa ukaba ari na malariya yewe yewe uzi ukuntu narataka yereka nkubwire aho bigeze noneho nagize ubwoba pe ni ukuri nagize ubwoba Ese wa muntu uragira ngo ryawe nanjye mbabona ari ibibazo ari yamiruho gusa ni bya bibazo Uwa mugabo amaze iminsi anyirukuriye. Uwuhize. Wawe se. Papa gakuru. Reka da. Ngo bigende gutese kandi. Umva niba buriya abantu bazira uwimereye neza. Buriya ntihabuze uwamubwiye ko yambonye nsa neza cyangwa wamubwiye ko abona ko nahindutse cyangwa yamubwiye ko tutaguye muri kanebu. Ukagira n'ikindi. Ngo arifuza iki? Ngo arashaka abana be. Ye mpayindutse. Ba bana yangaga? Ubanza ugira amakenga. Ubwo wabona ashaka kugira ngo azi neza ko ufite amafaranga sinayabura kuko uriya mugabo nijye twabanye n'ibyo w'umuntu reka ubwo se bibaho yakugarukira we n'ibibazo wambwiye waciyemo n'abariya bana nambabarire ntibakabona umuntu yimereye neza ngo batangire kumuvangira bamutesha umutwe ngo wari ugiye kwimerera neza wenda na muyomba none nyumvira uriya yaraje ubu se akuzi ko koko ariko mujya muhura mu nzira mubwira amahitamo na yanjye ndumuntu mukuru nanjye gukora ariko ntagomba kumva ntago pe ntago nkwe kubabaza kuya ntane mpamvu kuko nukuri aragukunda muyonzi ese wagize ngo usigo muyomba nanjye nakubeshye ntago nari nzi ko kwisi kuri iyi cyangwa abagabo bameze nk'uko ntago nari nzi ko hari umugabo ukifata umugore w'umugore akumva ko ari umugore ntago nari nzi ko hari umuntu agiha agaciro umuntu bariho rero abantu bose ntago ari kimwe hari abeza hakaba babi hakaba bananiranye nyine ni uko siteye ariko nyine
kumfasha mu gihe hageze mu isengere kandi mu nsure oya ahubwo reka reka mbanze ngende ngere mu rugo nana mba niruka njyana ibya gucuruza reka ngere mu rugo ndebe babana ndahita mpamagara Paul mubwire tuzana sha nta kibazo pe kandi humuradiya n'ukuri humura sha nyine mumfashe gusenga nyine nta kundi ndiragenda neza ariko nyenda byizeye nuko nyine nawe ufite ubwoba doruri wenyine n'iki n'iki ariko humura pe mama gakunda kundi reka ngende ntacyo ari bube nuko mubwire mu yomba bangu reka reka ndabo bana ndahita mubwira nze sha wamurakoze Mama Dia. Karamepo. Waramutse. Waramutse neza. Eh, soma kuri Mama Dia. Oh, nange ndaho nyine n'icyaro na urabyuka mama. Sunze duke mu isoko numva uri hari aho uri kujya hari abantu benshi. Oh, ya ntabwo yaraho ndi kujya na mama bari bityanje bari kuganira. Eh, Mama Dia, nange ndaho nyine bisanzwe. Yego. Ariko mu minsi yashize Diane yarampamagaye ambwira ko Ben arwaye. Hanyuma rero jo Diane aza no kundeba arira cyane ariko narebye uburyo Diane ari kurira nibyo yambwiye numva nibyoroshye yarambwiye ngo Beni ararwaye ameze nabi reka ngo nawe ntago ari malaria ngo yinjiye mu nzu noneho ngo yumva ngo ibintu ngo bizamuka mu maguru ngo bimujombagura nk'imisumari ngirimo ngo kumva ngo aragurumana umubiri wose irindi ngo kumva ngo indingo iri kugenda ibyimbi banini rero Mama Dia ntabwo byoroshye pe naye nabanje kubigira kuvuga ngo yenda ni kwa kundi Diana aribwo akigera yenda kibona umuntu urwaye yenda ari na wenyine ariko ndagira ngo n'umunsi nze kujyayo ndebe uko ameze hanyuma yenda naza kongera nkakubwira uko nabonye bimeze ariko Madia ni ugusenga cyane ariko Madia ni ugusenga cyane ahubwo mu madege natekeje buriya samara uzi kweri umuntu winjiye mu nzu ibintu bikamufata ntabwo byoroshye urumva Madia numva ko ari amarozi sinzi rero rero sinzi n'abavuzi ba kinyarwanda sina n'abazi jyebwo navuze icyo ndi bukore ntabwo byoroshye ariko Madia nyine ndagenda ndebe uko ameze ariko mparanye ariko ukomeze gusenga n'ukuri ibintu by'amarozi wa muntu we ibintu by'amarozi burya ntabwo biba byoroshye urabizi kwa muganga ntibabivura rero iyo umuntu kandi urabona noneho ni ibintu ntanazi ibyo ari byo ntazi ngo navuza gutya nanyura aha nakora iki nanjye ubu ndi mu rugo mu kanya nditegura ngende uko bimeze yego Mama Dia rero wirirwe ndabona hakeye reka nitegure njye kumureba ubwo ndaza kukubwira uko bimeze yego wirirwe Nese kuki kamujyanye kwa muganga?
Ni ibintu byiza ndabyimurira ko